Allo, ni kwa mabukwe? Njyewe mfite ikibazo cy'umukobwa wanyu mwampaye, kandi nabahaye inkwano ihagije pe. Namuzanye, murabizi nikundira ibintu by'ubuwunga, ibintu by'ibijumba, ibintu by'ibitoki. Ngo we nyine ngo arashaka kurya rya makaroni, arya imiceri, kandi njyewe nababwiye ko nikundira ibijumba, ibintu by'ibyumbati, ibintu by'ibiteke. Mumpindurire kabisa, mumpindurire cyangwa musubize inkwano yanjye, cyane iyo bibananiye mumpe gikuru cyiwe nyine mpfe kukijyana nta kundi. N'ubundi iki nicyo kibazo cyo gushaka abakobwa beza bo mu mujyi baba bashaka kurya ibintu nk'ibi. Urabizi hano iwacu, murabizi dusigaye tuba Nyaruguru, kandi urumva.